Yago TV Show aragira ati: "Jewe ibibazo mfise ndabijanye mu mahanga, ndahunze." Mukameye kigongwe emwe, oya, je ndumva bishekeje bikanababaza. None nawe uri umuntu w'umugabo. Ahubwo uziko nzeze hakiri kare utari bananyakira. Ndaje ndakubare rero, reka mwakire umbwire ukuntu uno mugabo mwene wanyu agenda mu kindi gihugu nyine atababariye. Aho ngaho tukiri muri studio ho gatoya, ndi kugira ngo tube duparitseho gato twumve inzego z'ibanze ico zavuze kwa kiriya kibazo. Ntaje tugaruke mu kanya. Yego. Arabazwa, arakurikiranwa. Muri cya gihe rero ibimenyetso byegeranywaga, nibwo twagiye kumva twumva nawe aravuze ngo yarahunze. Yago ahunze rero yari agikurikiranwa, cyangwa iperereza ku byo kuri ibyo ngibyo ryari ryararangiye, mwari Ahunze yaragikurikiranwa, nibyo, kuko abonye ko atangiye kubazwa ku byaha biremereye nka biriya by'ivangura yavuze, yahise agenda. Dr Yago yari akurikiranwe ibihe byaha cyangwa aracyakurikiranwe ibihe byaha? Yago ariko nawe aravuga ati: "Ngewe mpunze agatsiko k'abantu bankoreye iyicarubozo mu gihe cy'imyaka 4." Ni nk'uko nawe afite akandi gatsiko, nta kujya wumva avuga ngo big energy. Mwumva amakuru kweri, ndababarire ngo big energy, ngo big energy, ariko kweri ndababaze, ariko abantu bagira imiterekero. Yeah. Oh, big energy, Big ah, big energy. energy. Emba kweri uno mugabo arashekeje ndakende mama ati rero ati big energy ngere niyingije kuvuga ngo njyawe iyo energy muyimenye yinywere, none biranze. Ubwo yarangiza arahunga rero, ahunga igihugu. Nase guhunga buriya ko bavuga ngo abadapfuye barahura kweri, none buriya agiye akagaruka byagenda? Ego, buriya nyene si ureba. N'ubundi azogaruka byanga bikunde, amazi nibagirwe iwabo wa mbeho. Yego. Uwo mugani mo murawuca mu Rwanda. Ego mama yangu uritime. Uwo mugabo arashekeje kweri. Gusa nyine biri kugaragara ko Yago ku rundi ruhande ari mukuri. Mureke twumve ibyo Nesa yaba yavuze nawe. Muri kubyumva neza? Yago avuze, ndamwandikira, ndamubwira nti: "Yago, ukubise aharyana, ariko ntabwo urakubita neza aho dushaka kumva." Urumva hano harimo ubugome bwinshi, harimo kwicana, harimo kurogana. Yaba mwari muzi ko bicariye ku bintu byinshi, ku buryo n'abantu bose twagiye tubura muri iyi industry babari inyuma, bro. Ego, nese warabivuze neza ko buri mwaka mu Rwanda mugiye kuzajya mupfusha umusitari, ndakende mama. None urumva mufise ibyago. Oya, hano ubwo ubuyobozi bwabigiyemo bigomba gukiranuka kandi bigakosorwa. Buriya leta y'u Rwanda icyo nyikundira, buriya ntabwo ijya ibera cyangwa ngo ibogamire ku gice cya buri mugenzi w'umuntu, ahubwo yo ikora ikintu irebye ese iyo umuntu ari mu karengane cyangwa se ari mu karengane, igakora ikintu nta kubera. Kandi ngenda bizi neza yuko biri buze kuza gukemuka. None wewe uravuga ngo ibintu bizokemuka, umwe aravuga ngo bafise udutsiko, buri muntu ngo afite udutsiko. None ko numvise n'abayobozi b'iwanyu bavuga ngo umugabo ngo afise udutsiko, kandi ngo akaba ikibazo cyo yari yakimenyesheje inzego z'ubuyobozi bakakugikurikirana, kuki batabanje no kugikurikirana nyine ngo babone kubona kugotsa uno musore? Ese ubundi ahubwo ndeka mbanze mbaze n'ikindi cy'amatsiko: ni umugabo, ni umusore? Ubwo ngende kubona afise ibivumvuri. N'umushinga nta Ndakende mama, oya, twe ntabwo twagira abantu bameze gutya. Yego. Biragaragara ko yagaracari mutoya, biragaragara ko akiri umwana. Ni umwana. Kandi nabwo wenda yarakubaganye hirya, ntabwo yarenza abana babiri. Birumvikana nyene, ubwo birumvikana ko uyu nguyu nyine akiri umwana, niyo mpamvu nyine akora ibintu byo kwivumbura. Afise amaraso ashushe. Arashushe amaraso ye rwose. Yego mwishwanje. Ubwo rero iki kiganiro rero ano makuru twakuruye ni ikiganiro kirekire cyane. Gusa Kandi ariko birakwiye. none baze kuza gukora subscribe kugira ngo bajye bagezwaho ibiganiro bitandukanye inyunguramakamaro. Gusa icyo nabwira Jihadi, icyo nabwira Yago, icyo nabwira Nesa, icyo nabwira abantu bose bari kunyotana, nababwira bakarekera bakabana, kuko n'ubundi ibibanza birajana. Ego kwenda kende mama, reka nzabe nka wa muvunde wavundeye, ehe azobutumba amazi hemwe n'umushogoro w'ubuyobe. Yego mwishwanje. Yego kweli, buriya rero uyu musore kwera arambabaje. Shaka kuntu ari keza kweli, akubisemo nyine ibintu bimeze nk'amafime kweli, emwe kakurebera nyine mu madarubindi. We akunda kwivugira ngo aba big energy, aba big energy, aba big. Reka twakire uyu muntu wahoze adukompoza ku murongo wa telefone, twumve mbere yuko dusoza ikiganiro. Yego, turi Turagumye, kumva. Turagumye. Babajebera, babajebera, babajebera Yakoze amabara ndagenda mama. Yakopfondati rwose yakoze amabara, yakoze amabara kwifata Cane. Afitaniye abantu ibikorwa bikomeye cyane byo mu mutima indani. Ego kweri, urakoze kweri. Mwibare kweri, mwibare. Amakuru niko Mwakoze. ameze. Niko twese tubibona. Ego buriya birakabije ubona ufise ibintu by'ibitiku na bagenzi bawe ugahunga. Ariko rero no mugabo urafyinata cyane. Urafyinata n'abantu mutangana, ego wabasuzuguye ngo urakize. Ariko nawe ku rundi ruhande aremera yuko umuntu umusaba imbabazi azazihabwa, kandi nawe aremera gusaba imbabazi.